Oh yes, reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeza kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya tuje kubagezaho amagambo wabwira umukunzi wawe w'umukobwa, akaba yakumva nezerewe cyangwa se umutima we ukayazirikana by'iteka. Mbese ni amagambo busabwa kwitaho mu buzima bwa buri munsi, aya ngayazwi nka compliment cyangwa compliment, aba atuma ubuzima burushijeho kuryoha cyangwa kumera neza muri kumwe. Mbere y'uko rero ugira amagambo umubwira ajyanye n'aya ngaya, ni byiza cyane ko ubanza ukamumenya bya nyabyo, ukamumenya icyo yikundaho ku giti cye, ukamenya icyo yifuza, ukamenya ubuzima mubayemo, mbese ukamenya n'ibyo ashaka cyangwa yifuza kugeraho kugira ngo umubano wanyu n'ubuzima bwe bwite ukomeze gutera imbere. Abahanga mu by'umubano n'iby'imibanire kandi bagaragaza yuko ari byiza cyane ko umubwira aya magambo ubanje kumureba bya nyabyo, ariko byanaba byiza ukarenga ubu bwiza bugaragara inyuma ukabyinjiza mu mubano wa buri munsi no mu buzima bwe bwite. Amwe muri ayo magambo rero ushobora kumubwira kugira ngo agukunde bya nyabyo cyangwa yumve ko mu bubanye bikomeye, ngirya mbere ushobora kumubwira uti nakwigiyeho byinshi. Abagore n'abakobwa bakunda umuntu w'umugabo bashimira ko bafite ubwenge cyangwa hari urwego rw'imitekerereze barimo. Ariko nanone abagore buriya ngo ntibashimishwa no kubabwira ngo ubwiza bwawe burahagije. Iyo umubwiye ugarisha ko hari ikintu afite mu mutwe cyangwa hari ubwenge afite, ni ikintu cy'agaciro cyane, kiba kimweretse yuko hari icyo akumariye cyangwa se ibitekerezo bye hari aho byagukura n'aho byakugeza. Njye rero muri kumwe uzajye witondera kumubwira ko ari mwiza gusa, no kumubwira umwumvisha ko mu bitekerezo hari urwego ariho kandi bigufitiye akamaro n'ikintu cy'ingenzi cyane. Ikindi wamubwira kugira ngo yishime kandi ni ukumubwira uturi inshuti ishimishije cyangwa itangaje. Hano ntabwo yishimira ko mwamukundana cyane, ahubwo kumushimira nk'inshuti nziza nabyo ni ibintu bimushimisha mu mutima we. Ahangaha kumwita inshuti yawe abifata ko mwarenze kuba mwakundana, ahubwo yakubereye umuntu usanzwe. Ikindi wamubwira kugira ngo umushimishe ni ukumubwira uti ndakwizera yuzuye. Buri mugore wese cyangwa buri mukobwa abashaka umugabo umwizera bya nyabyo kandi yarangiza akarabimumenyesha. Kubimenyesha kumushimira kuba umwizera cyangwa kumushimira ubunyangamugayo bwe ni ikintu cy'ingenzi cyane kimushimisha akanumva aranyuzwe bya nyabyo. Ikindi wamubwira kugira ngo kandi yumve ko muri kumwe kandi umwemera bya nyabyo ni ukumubwira uti uri umwamikazi wanjye. Umugore uwo ari we wese aba yumva yaba izingiro ry'ibikorwa byawe bya buri munsi, mbese akumva ko isi yawe ari we mufatanyije kuyobora cyangwa ari kugufasha kuyiryoha. Kumubwira rero ko ari umwamikazi wawe bituma yumva uburyo umuhama agaciro, binamubwira yuko kandi ari we wemera wanihebeye mu bandi bantu bose. Ikindi kintu kandi ushobora kumubwira ni ukumubwira uti watumye mpinduka umuntu mwiza kurushaho. Gushimira umukobwa mukundana cyangwa umugore wawe umubwira ko yaguhinduye umuntu mwiza kurushaho bituma yumva ko hari icyo yakomariye mu buzima bwawe bwa buri munsi, akanumva ko hari imbaraga afite. Buri mugore rero abashaka impinduka nziza mu buzima bw'umuntu ku buryo yumvishe nk'umugabo yaramufashije guhinduka ari ikintu gituma anyurwa akanishima, mbese uwo umuhaye kuraje azanakora ibindi byinshi kugira ngo wishime. Ikindi kintu wamubwira kandi kugira ngo yishime bikomeye cyane ni kumubwira uti uhora uri mwiza igihe cyose. Igihe yambaye neza, igihe uri kumureba, mbese biriya bintu bimugora byose kugira ngo agaragare neza, kubimushimira cyangwa kumubwira ko umusaruro wabyo ari ingenzi cyane kandi yawugezeho ni ikintu kiba ari cyiza cyane. Kumushimira rero uburyo yambaramo, uburyo agaragaramo, bituma yishima akanumva ko mwitaho kandi umureba. Ikindi wamubwira kugira ngo yishime kandi no kumubwira ko kimwe mu bice by'umubiri we nk'amaso, umusatsi, amenyo, iminwa se ari ingenzi cyane, cyangwa wanabishobora ukabishimira byose. Ariko ibyiza ni ukugira igice cy'ingenzi utungaho urutoki cyangwa udomaho urutoki mu kirundi nk'uko wabivuga, mbese ukaba specific ku gice runaka uri gushaka kumushimira. Ahangaha ntabwo ari byiza ngo wamubwira muri rusange ngo ni mwiza, ushobora gupresiza cyangwa ukagira igice runaka uvuga umuvugaho wemeza ko uri kugishimira ku mpamvu runaka, cyangwa rimwe na rimwe ukaba wagira icyo uzavuga uyu munsi kindi ukazakivuga ubutaha. Gushimira umuntu w'umudamu ku bijyanye n'ubwiza, yaba ari uwawe cyangwa ari uwundi, biri mu bintu bimushimisha bigatuma yumva hari ibintu by'ingenzi bimugize kandi abantu bakunda. Ikindi kintu wamubwira kugira ngo yumve aranyuzwe cyane aranishimye ni kumubwira uti nkunda kuganira nawe cyangwa nkunda kuvugana nawe. Hano bituma yumva uburyo uhama agaciro ubucuti bwe nawe
n'uburyo umubano mufitanye uha agaciro ukanawubahiriza. Kubera yuko nta mugore wishimira kuba yarambira umugabo we cyangwa kuba babana hatamushimisha uko bikwiriye. Abashaka kugira ubuzima buryoshye, abashaka kubaho muri sosiyete imuryoheye, buryo kumubwira uti nkunda kuganira nawe, ahita yumva ko akubaniye bya nyabyo kandi nawe bigushimishije. Dushoje tubifuriza kugira urukundo mukanarugaragariza abumukundana, tunashoje tubifuriza kubaho munananirwa n'ibiganiro tubagezaho. Niba utarakora subscribe, kana kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikize akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha, izakugereho kugira. Turabashimiye.